kubakurira inzira ku murima. Undebe hano mwese, umuntu wese n'uwari usinzire mumubwira ndebe. Ndashaka kubatangariza yuko ibintu byose dukorera Imana, kuririmba, kuramya, kubwiriza, guhanura, para amatitire tubona tuyahawe n'idini n'amatorero dusengeramo, evangeliste, bishop, ibyo bintu byose muranyumvise, agaciro sibyo, agaciro ni igihe Imana ikiri mu mutima wanjye. Iyo tuyimuye Imana ntibona bishop, ibona uwapfuye. Iyo tuyimuye Imana ntibona ibitako, ibona ibyarangije garanti. Iyo tuyimuye tukayijugunya Imana ntibona abantu bazimo, ibona abarwayi. Kubera iki? Abantu bavanye Imana mu mitima barayijugunya. Ntabwo Imana inezezwa n'imitako cyane. Ibi ndi gukora ni imitako. Uyu murimo mwajemo ni imitako. Ariko icyo Imana ikeneye ni igitangaza. Perezida, ni igitangaza dirije kubakira Imana. Ubanze mwebwe mutari kubyumva. Ubundi mundebe hano hatazagira abantu babigisha nabi. Ntabwo Imana ikeneye inkunga zacu. Imana ishoboye kubwiriza, kandi ije kubwiriza nubwo yakwitwaza imbeba imwe. Wararumvise neza. Hari insokozo, hari usokoza atya gasatura atya, hari n'usokoza akagira indundi atarakandagiyeyo imbaraga z'umurimbo. Kandi ukurikije ubuzima bw'i Kigali tubamo, nta muntu w'i Kigali utagira amafaranga uretse ko atangana. Ntabwo ayo mfite angana n'ayawe, ariko nta muntu w'i Kigali atagira amafaranga. Bwira mwene so ngo ibyo bintu urabyumvishe. Ariko ntuhagira ngo ngiye nta mafaranga ngira. Wabe Kigali nta mafaranga ugira. Utega na amafaranga, ibitunguru na amafaranga, inyanya na amafaranga. Nta muntu w'i Kigali utagira amafaranga. Ibintu byose turi gukorera Imana. Uko ndimo ndavuga nkanuye amaso. Uko mwaririmbaga muzamuka. Zamuka. Biheshwa agaciro n'igihe Imana iri mu mutima wawe. Iyo yavuyemo mu ijoro bayifata nka rejection, nk'ibintu byataye garanti. Hari imbaraga z'iki? Kurimba rero ni iki? Cyangwa imirimbo ni iki? Kubakurira inzira ku murima. Yesu ashimwe cyane. Ndashimira Yesu cyane kwangiriye icyizere cyo kuboneka muri uyu mwanya. Imana irakoze. Niriwe mu Gatenga, bampaye intashyo nimuzakire mu izina rya Yesu. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana twihuse mu gitabo cy'Abami cya mbere mu bice 5. Ngiye kwasoma imirongo 2 yonyine, 18 na 19. Ni wonyine ndi busome, mvuga iminota mikeya, twongere turirimbe, twongere twumve n'ibindi. Abami ba mbere bice 5, 18 na 19. Kuba tutaziranye, nitwa Yohani Paulo, ndi umukristo w'inyarugenge muri ADPR. Dusome mu izina rya Yesu. 18 aravuze ngo, ariko noneho Uwiteka Imana yanjye impaye ihumure impande zose, nta mubisha nta n'ibyago bikiriho. Nuko ngambiriye kubakira izina ry'Uwiteka Imana yanjye inzu, nk'uko Uwiteka yabwiye umukambwe wanjye Dawidi ati, umuhungu wawe nzashyira ku ngoma yawe mu cyimbo cyawe, niba uzubakira izina ryanjye inzu. Tuvuge ngo amen. Nibyo byarangiye. Murahari? Murahari? Ndashaka kuvuga vuba vuba. Murahari? Yesu ashimwe. Nzarimbisha inzu y'Uwiteka live concert. Ni naho ndakura n'inyigisho yanjye. Kuva navuka mu nda ya mama, kuva nitwanjye natangira kubwiriza, nibwo nahura n'intego isa gutya. Ariko nagize umugisha, Umwuka Wera aranganiriza. Kuko tutaratangira gutegura intego n'abantu batarabitekereza, Umwuka Wera yari yaratangiye gukora kera, azi n'intego zizabera mu itorero. Imana ihabwa icyubahiro. Amagambo dusomye arimo ikiganiro Salomo agiranye n'umwami w'Itiro witwa Hiramu. Amubwiyemo ibintu byinshi, ariko ndavugamo bikeya, mbabwira icyo ngambiriye kubabwira. Icya mbere, yabwiye umwami w'Itiro ko Imana yamuhaye ihumure impande zose. Si icya mbere? Icya kabiri, aramubwira ngo nta mubisha, kandi ubivuga aracyari mu isi, ni umwami w'igihugu. Turi kumwe? Icya gatatu, aramubwira ngo nta n'ibyago biriho. Iyo ukurikiranye aya magambo ukayashakisha,
yashaka kumusobanurira ko ashaka kubakira Imana inzu, ariko nubwo yabikwepa nubwo atabikora nta rwitwazo afite, kuko Imana yakoze ibintu byose ngo ivaneho urwitwazo. Imana ihabwa icyubahiro. Hari amakuru mbafitiye. Namenye ko muri serivisi Imana igira, serivisi z'ubugiraneza, harimo kugira ibintu idukiza kugira ngo idukize urwitwazo ko kuba tutakorera Imana yacu. Ndashaka kwihuta. Haleluya. Arangije rero, Imana imaze kuvanaho urwitwazo yakoze ibintu bibiri. Mundebe hano mbivuge nihuse. Icyambere nuko yafashe gahunda yo kubakira Imana kandi arayubakira. Ni igitangaza. Imana idakena, Imana itagira ibibazo nk'ibyo tugira, umuntu agafata icyemezo cyo kuyubakira. Icya kabiri, ntiyubatse gusa, ahubwo yakoze n'icya kabiri cyitwa kurimbisha inzu y'Uwiteka. Kurimbisha harimo ijambo imirimbo, ndaza kubigarukaho. Reka mabwire, iyo usomye Bibiliya, mu isi hari ibitangaza bibiri byabaye. Igitangaza cya mbere cyabaye gikomeye ni ukubona Imana igenda n'amaguru itembera muri karitsiye zo mu isi. Muvuge ngo ni igitangaza. Reka mbegere mbivuge neza. Kubona Imana itembera i Nazareti, reka nkoresha amagambo twakumva mu Kinyarwanda, niba bararyaga ubugari kubona Imana irimo irya ubugari. Nicyo gitangaza cya mbere cyabereye ku isi, kubona Imana itembera i Nazareti, i Galilaya, igendagenda. Hari abantu bayimenye, abandi ntibayimenye, kuko ntiyari ifite ibishashagirana. Hashimwe Imana yatwimenyesheje. Biri mu bitangaza bikomeye byabaye muri iyi si kuva yabaho. Kubona Imana itembera muri karitsiye zo mu isi ni igitangaza. Reba nawe Imana yambaye umubiri itembera. Niba bararyaga ibijumba ikarya ibijumba, niba ari amafiriti n'Imana igatamira amafiriti. Ariko Imana aratangaye. Muzi icyo Imana yabikoreye? Kwari ukugira ngo itwegereze serivisi zo guhabwa ubuzima muri yo. Hashimwe Imana yaduhaye ubuzima. Ntabwo nshaka kubitindaho kuko ari byo nashaka kwigisha. Igitangaza cya kabiri cyabaye ni ukuvuga ngo ugiye kubakira Imana inzu. Ni igitangaza. Kubakira Imana inzu. Imana igira ibintu bitatu abantu benshi batazi. Icya mbere Imana ifite, muranyumvise, hejuru y'Imana nta kindi kintu kihaba. Imana turi kumwe muri aya materaniro, hejuru yayo nta bundi bwana, nta zindi mbaraga, nta yandi maboko, niyo Mana yonyine. Hejuru yayo nta kindi kintu kihaba. Reba rero umuntu w'inyama n'amaraso avuga ngo agiye kubakira inzu. Ni igitangaza. Ndaje mbibasobanurira. Ni igitangaza, nabisomye ndatungurwa. Icya kabiri Imana igira, Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwari muzi ko Imana itagira umukontabure? Nuwaguha imisatsi y'Imana warwara umutwe, nubwo warize CPA, ACCA, yama professional courses, warwara umutwe utarabasha kubarura imari y'Imana. Imana rero yanze kuruhanya, nta mukontabure igira, kuko hari ibyagaragaye turabimenya by'Imana, hari n'ibitaragaragara bikiri mu bubiko. Muranyumvise? Imana ntikena, Imana nisabiriza, nta crise economique igira, mu mvura ibikomeye, mu izuba ibikomeye, mu bihe by'inzara irakomera, mu bihe bikomeye ibihambaye. Ni igitangaza perezida. Ni igitangaza dirije. Kubakira Imana ubanze mwebwe mutari kubyumva. Igiye kubona ibona umugabo w'inyama n'amaraso aravuze ngo agiye kuyubakira. Naratangaye. Reka mabwire abakunda ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana, hano habitsemo ubutumwa bw'ubuntu bw'Imana, kutwegereza serivisi tukemererwa gukora ibintu Imana ibashije kwikorera kandi ku rwego ruturenze, ariko ikabyemera uko byabisa kose. Mushimira Imana. Kamvuga ibintu bikeya dusenga. Ni igitangaza kubakira Imana. Ni igitangaza. Ubundi mundebe hano hatazagira abantu babigisha nabi. Ntabwo Imana ikeneye inkunga zacu. Imana ishoboye kubwiriza, kandi ije kubwiriza nubwo yakwitwaza imbe bimwe. Wararumvise neza. Ntabwo ari nka korali Isezerano bavunitse baza, cyangwa korali, cyangwa Jean Paul.
Imana nubwo yakwitwaza uruyuki rumwe wayumva. Imana ishoboye, mundebe hano, ishoboye kwiyubakira. Yakubaka ikongera ikubaka ikongera ikubaka. Kugeza n'uyu munsi ubushakashatsi bwakozwe bwerekana ko tutazi naho Imana ituye. Mwame baravuga ngo ni mu ijuru, wamubaza uti ni hehe, yakwerekana mu kirere, abahanga mu by'ikirere bateharani mu kirere ahimvura. Imana irahambaye ku buryo muranyumvise mu bitangaza byabaye ni ukwemerera Salomo ngo ayubakire. Kandi ubona ko inyuma y'umurimo wa Salomo Imana yavuze ngo trebye ndagushyigikiye nyubakira. Imana ihabwa icyubahiro. Narimvuze ngo Imana ihabwa icyubahiro. Narimvuze ngo Imana ihabwa icyubahiro. Hari serivisi Imana yatwemereye ishoboye. Ndamiganiriza abakristo. Imana ishoboye kwiririmbira neza muri excellence n'ubuhanga. Ni nayo mpamvu mu ijuru mu ndirimbo tuzaririmba zigera muri 3. Hari ya Mose izabanza, amakode yayo, ibitero byayo bizafunguka mu Bisirayeli bizeye amategeko. Bazaririmba ariko ntizasoza. Hakurikiraho umwana w'intama w'Imana, ayishyiraho itorero natwe bifunguke tutarerepese turirimba. Nayo ntizasoza. Imana izahita ifata ijambo, izaririmba, iririmbe, yongera iririmbe. Imana ifite excellence, ifite ubuhanga. Nibyo mutarabona mundebe hano. Muri yo nimwe kumenya ubwenge, ubuhanga, design, creativity, innovation, ibihambaye, ibikomeye byahishwe. Iyo duhishuriyeho dutoya tubona ibingibi, ariko Imana yanahishura n'ibindi bikomeye. Urumva rero izi byiza bitari kuri urugero tuyubakire. Kubona rero Imana yatwemere ngo tuyubakire ni igitangaza. Ngiye gusoza. Muzi impamvu Imana yemerera abantu ngo bayubakire, banarimbishe n'urusengero. Ndaje mbivuga mbabwira ibintu bakoresha barimbisha. Imana impamvu ibemerera ni ukugira ngo bagwe muri rya jambo rivuga ngo nimugera mu gihugu mukarya mugahaga. Nimugera mu gihugu, igihugu nitaho kuva mu ntangiriro z'umwaka nkageza mu iherezo. Ayo magambo mwarayasomye ku Bisirayeli. Nimugera mu gihugu, igihugu nategetse ibikombe n'imisozi kunywa amazi y'imvura. Nimugera mu gihugu nkabaha ihumure ku banzi banyu bose. Hari akantu kamwe mbasabye, muzankorera. Kandi nimunkorera Imana yise basezeranya ibintu bitanu izabaha. Muvuge ngo kurimbisha inzu, gukorera Imana, kubakira Imana ntabwo ari ukwemeza Imana kuko ifite ibindi bihambaye. Ni ukugira ngo twegerane na serivisi Imana yabitse mu mabanga y'umurimo. Baranyumvise? Kamvugira hangane ho munyumva. Kurimbisha, zana amafoto, shushanya, barabara, amatara. Ugendeye kuri yo biroroheje, ariko ugendeye mu cyo yasezeranye birahambaye. Imana ibibyaza inyungu by'igihe kirekire. Ibwira Abisirayeli ngo bazayikorera nibamara kurya, nibamara guhaga. Yababwiye ibintu bitanu izakora. Mundebe hano rero, ngiye kubasobanurira ibibitse muri iyi service yo kubakira Imana no gukorera Imana. Icyambere Imana yababwiye, mundebe hano nyibabwiye. Yarababwiye ngo ibyo kurya byanyu n'ibyo kunywa nzabiha imigisha. Bisobanuye ko ibyo kurya babifite n'ibyo kunywa bazabibona, ariko Imana irashyizemo umugisha bishobora nabo kubarya. Umugisha ushinzwe iki mu byo kurya? Ushinzwe gukwecinga, kwangiza ibiri mu biryo byakwangiza kuko bituruka mu butaka bwahumanye. Imana irababwira ngo nimugera mu gihugu mukarya, mukankorera, njyewe nzajya nza mu biryo ngire mbishyiremo umugisha. Ndegera isukari, ibikwica mbivanemo, ibindi mbyangize. Izo services ziba mu gukorera Imana hano. Icya kabiri Imana yababwiye, yarababwiye ngo nimugera mu gihugu mukankorera, hari ibintu bikomeye Imana yavuze. Yaravuze ngo nzakura indwara hagati muri mwebwe. Niba mukeneye service yo kubaho, hari indwara zitabafata, hari imyanzuro Imana ifata ku burwayi, birabasaba ngo mukorere Imana kuko niho honyine Imana yabibitse. Iravuga ngo nzakura indwara hagati muri mwebwe. Tuzaba turi mu murimo Imana ikura indwara hagati muri mwebwe. Kandi Yohana yaranditse aravuga ngo igiti cyose cyera imbuto Imana icyanganyaho amahage.
Imana ihabwa icyubahiro. Munde abantu bakopeze amasezerano menshi yo kutarwara nayakuye mu murimo w'Imana. Niyo mpamvu umuntu apyinata agakorera Imana yitera imibare, hari igihe nawe Imana igutera imibare ariko imibare y'urukundo ugasanga ukoreye Imana ku gahato udakorera Imana uryohewe. Ariko iyo wemereye gukorera Imana ugakorera Imana nk'uko biri ngombwa, muranyumvise, hari indwara Imana ivanamo ngo zitakwicaza hasi, ahubwo ubona umwanya wo gukorera Imana wisanzuye. Siko ngiye gusoza. Icya gatatu Imana yababwiye, yarababwiye ngo nimugera mu gihugu kandi mukankorera, hari icyo mbabwira, nzakura kugumbaha no gukuramo inda hagati muri mwebwe. Ibyo si ibibazo bihari mu isi, ariko urumva umuntu ari mu murimo ari busy. Imana nayo irakubita umwuka wo kugumbaha, irakubita umwuka wo kuvanamo inda. Muranyumvise, baravuga bati iravamo, Imana itiragumamo. Ntabwo azayibyara, Imana atazabyara. Kandi icyo nkundira Imana, ikubitse ijambo rimwe rigakora iby'imbaraga kurenza amagambo menshi abantu bashobora kuvuga. Icya kane, ni hafi gusoza. Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya, haleluya bene data, haleluya, haleluya. Imana yarababwiye ngo nimunkorera, mfite amavubi nabitse, ntibizasaba ko intambara muzirwana, ahubwo igihe muzamuri bizi mu murimo nzaba nohereje amavubi. Niba turi hano ari Imana yatuzanye koko, hari amavubi ari au contrôle à la maison. Yo mpamvu ntabwo hari amavubi agenda, hari amanama batagutumiramo ariko amavubi arahagera. Muranyumvise, hari amanama y'akagambane batagutumiramo ariko amavubi arahagera. Amavubi agenda mu rugo arinda abana, kandi niyi ntambara ivugisha ubuhu Imana irayohereza, kuko turi busy, turi mu murimo w'Imana. Ndashaka gusoza. Kurimbisha niki, imirimbo niki, nacyo nshaka gusorezaho. Nta muntu mu Rwanda utazi imirimbo, cyane abanyakigali. Usanga umudamu afite isakoshi ya mpande eshatu, ukibaza wayavunwa n'isakoshi ya mpande eshatu. Ni imbaraga z'umurimbo. Hari umuntu ugura rinete hano ugasanga yazisize irangi atavanye kwa muganga, ni imbaraga z'umurimbo. Hari insokozo, hari usokoza atya gasatura atya, hari n'usokoza akagira indundi atarakandagiyeyo, imbaraga z'umurimbo. Ese muranyumvise? Haleluya, haleluya, haleluya. Ese murimo muranyumva? Hari imbaraga z'iki? Kurimba rero ni iki cyangwa imirimbo ni iki? Ni ibintu umuntu akora yaba mu buzima busanzwe. Reka mvuge ku nzu nibwo muza kubyumva, ko turi ku ijambo rivuga ngo nzarimbisha inzu y'Uwiteka. Ni ibintu umuntu akora akaryoshya inzu, agashyiraho design, agashyiraho utuntu tuzajya dusobanurira abantu batahageze uwo ari we, kandi uko umuntu angana niko arimbisha. Buri iwawe uko hasa niko unangana mu mufuka. Kambwirize ndeba hejuru. Ese muranyumvise? Uko yarimbishije ntago bisaba ko tujya kumenya ibyo tugaburira. Iyo urebye imirimbo iri ahantu umenya ibyo uza kurya. Uba ahantu mwahabura ibiryo ukurikije imbaraga zihari. Reba ya matara, nose urabona hatariho ikintu, kandi n'inyuma yabyo hari Imana igenda ibasunika. Nari mvuze ngo Imana ihabwa icyubahiro. Rero hari ibyo bimenyetso, hari imitako y'ubwiza, hari amatara, hari ibishushanyo, hari amafoto, kugira ngo Salomo arimbishe inzu y'Uwiteka. Yakoresheje ibintu 9, ndabivuga nihuta. Yakoresheje ibintu bingahe? Ubwo muraza kureba ibyo maze gukoresha. Nabisomye nitonze. Icya mbere ni imiringa. Imiringa. Imiringa ni ubwoko bw'amabuye y'agaciro, nibwo bacuragamo ibintu bitandukanye. Kandi iyo miringa isomye Bibiliya ngo barayikoresheje kubara bigezo birabananira. Salomo aravuga ati iby'imibare ni mu byihorere. Bakoresheje imiringa, bakoramo ibikoresho bitandukanye byo kurimbisha urusengero, kugeza ubwo imibare ibananira. Salomo arangira avuga ngo ntimuzongere kubara imiringa dukoresha. Icya kabiri ni irangi ryo gushushanya cyangwa irangi cyangwa penti mu Cyongereza. Bari bafite irangi
bashushanya. Hari ibishushanyo by'abaserafi, ibishushanyo by'abakerubi, ibishushanyo by'Uwiteka ameze nk'intare. Nabisomye nijoro ndatangara yo kugira ngo bereke abantu ngo nubwo mwinjiye aha hantu, nubwo ari ibishushanyo, ariko ibi ngibi tubifite nk'ubuzima. Hari Imana ibunze muri twebwe imeze nk'intare. Imana ihabwa icyubahiro. Ikindi bakoresheje zahabu, zahabu bari bayifite nyinshi bakoresheje. Icya kane, n'abikorezi bafite imbaraga batwaraga ibimaze gukorwa. Abikorezi kuko ntibabicuriraga hafi y'urusengero, babikoreraga ahantu hatandukanye, abikorezi bakabyikorera. Icya gatanu cyantangaje, n'abacuzi n'abanyabukorikori b'abahanga. Uzwi cyane ni Hiramu, ukomoka ku mugabo w'umutiro ndetse n'umudamu wa Nafutali, wo mu muryango wa Nafutali. N'abacuzi n'abanyabukorikori bazi kudizayininga, bazi gukata ibintu biringana. Ndababwira icyanyuma cyari gihari Bibiliya itavuga neza, ariko iyo usomye urakivumbura. Icya gatandatu, n'abakozi bahuzaga ibyabaga bimaze gukorwa, assemblers, abakozi bahuza. Niba ari ibyuma byubatswe babizanye no ku rusengero, hari abibihuza bakabihina bakabigorora. Ikindi, n'abashushanyaga, abahanga mu gushushanya, creative design, bagashushanya bagashushanya. Ikindi cyantangaje, n'abakoraga amasuku aho abantu bamaze gukora, bagakora amasuku bagakubura. Ikindi, n'abatetsi bo gutekera abantu, bakoraga uwo murimo wo kurimbisha badataha. Hari abatetsi bateka. Icyanyuma rero sasa mundebe hano, hari umwuka wera wensipira utanga ubuhanga, ukurikirana ibyo bikorwa ngo hatazazamo ikosa Imana ikabigaya. Kandi ndashaka kubatangariza ko rwuzuye. Imana yararutashye kuva isi yaremwa. Niwo munsi Imana yatashye urusengero rwubatswe n'umwana w'umuntu. Iravuga ngo terebye munyubakira urusengero nanjye ndarutashye. Bibiliya iravuga ngo igicu cyuzura urusengero. Igicu kimaze kuzura urusengero, ngo abatambyi babura ukuntu bakora umurimo. Abantu bari bapfukama mu yarashashwe, barangije baravuga ngo Uwiteka niwe Mana, Uwiteka niwe Mana, Uwiteka niwe Mana. Biyongeza iminsi, bamaze iminsi 15 bashimira Imana bahaye urusengero. Barangije kuyirangiza, Imana nayo iravuga sasa, iravuga iti sinabasezera maramasa. Nibwo yavuganye na Salomo, iramubwira ngo Salomo we, ni naho nsoreza tugasenga. Yesu ashimwe, haleluya haleluya. Iramubwira ngo Salomo, yewe ndi Imana, ariko nemeye ko munyubakira urusengero rw'igitangaza. Kandi ibintu Imana yemeye biba byemewe. Ntago abantu banyumvise. Ibintu Imana yemeye kubera ukuntu nayo yiyizi. Iyo Imana yemeye ibintu biba byemewe. Iravuga ngo munyubakira urusengero rw'igitangaza, rurerure ruratatse. Ariko ndabasaba ikintu kimwe cyo kwitondera, ikizahesha agaciro inyubako y'urusengero. Ugeretseho imitako mwashyizemo, muranyumvise, nuko nzaguma mu mitima yanyu. Nindamuka mvuye mu mitima yanyu mukanyimura, urusengero ruzatakaza agaciro, n'imirimbo izatakaza agaciro. Nzabijugunya bimva imbere, cyo bita mu Cyongereza rejection. Nzabijugunya. Uwahanyuze kera areba ubwiza bw'urusengero azahanyura avuga ngo mbese Imana aba bantu yabajijije iki? Ni nkaho bisobanuye ngo mundebe hano mbakopeze bantu b'Imana. Turimo tuvuga gutaka urusengero, ariko ndashaka kubakopeza ibanga rikomeye. Agaciro k'iyi mitako yose tugiye kuzakora, kuko Imana yamaze kubyemera, nubwo utabikora abandi bazabikora. Kuko nta muntu n'umwe wabura icyo azana. Ntago wabura no gukubura, ntiwabura no gutwaza abakora imitako, ntiwabura. Kandi ukurikije ubuzima bw'i Kigali tubamo, nta muntu w'i Kigali utagira amafaranga uretse ko atangana. Ntabwo ayo mfite angana n'ayawe, ariko nta muntu w'i Kigali atagira amafaranga. Bwira mwene so ngo ibyo bintu urabyumvisha, ariko ntuwagira gutya ngiye nta mafaranga ngira. Waba i Kigali nta mafaranga ugira? Utega na amafaranga, ibitunguru na amafaranga, inyanya na amafaranga. Nta muntu w'i Kigali utagira amafaranga, ntawubaho uretse ko atangana. Ayanjye nangana na Jean Pierre,
ntabwo bingana. Ariko umuntu wese ubikigaragira iki, ntabwo wabura ikintu ukora rero mu kurimbisha. Wanaza ugafasha abarimbisha, ukabakuburira, ukabatekera n'ibizo serivisi zihaba, muranyumvise, warangiza ukabikora. Ariko icyantunguye nuko Imana ivuze yuko ibyo bintu byose, urusengero twubatse n'imitako dushyizemo, bizaheshwa agaciro nuko Imana iguma mu mitima yacu. Siko nsoje. Mu yandi magambo, ibi bintu byose turi gukorera Imana, uko ndimo ndavuga nkanuye amaso, uko mwaririmbaga muzamuka, zamuka, biheshwa agaciro n'igihe Imana iri mu mutima wawe. Iyo yavuyemo mu ijoro bayifata nka rejection, nk'ibintu byataye garanti. Kugira ngo nsoze dusenge, kandi ngiye gusoza. Haleluya, haleluya bene data. Reka mvuge ikintu gikomeye. Rwa rusengero rwaje kubaka, kukurangira bararutaha, baranezerwa, bageze nyuma babwira Imana bati hari ibintu watubujije tugiye kugerageza. Kubera iki tubuza abakobwa b'abanyamahanga? Siko nshoje. Kubera iki utubuza? Kubera iki utubangamira Imana? Imana itangira kubatuma abantu ziravuga iti mwakwitonze ko nabakunze, mukiri abana, imvi ko zizarinda ziburuyenzi nyibahetse mwanyemereye. Barayinanira, bamaze kuyinanira yohereza umugabo witwa Nebukadinezari, yararushe, araruritura izahabu, bayivanamo ifeza, bayivanamo ibyuma, barabimenagura, ibintu byose babikuramo. Mundebe hano mfite ubwoba, turimo turubaka ahantu hose hari inyubako, kandi ni byiza, tugomba kubaka, tugomba kurimbisha. Ariko Imana nitaguma mu mitima yacu, bizatakaza agaciro. Ikibanza Imana ishaka ni wowe, ni umutima wawe. Imana idufashe mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Nidutakaza Imana mu mitima yacu, abantu bazahinduka iciro ry'imigani, ibintu bizasigara nta gaciro bifite. Nsoze mbaganiriza ikintu mutari muzi. Amatorero yose avugwa mu byahishuwe, abahanga mujya muyasoma muri hano, Abefeso, Simuruna, ariya matorero yose yarari muri Aziya ntoya, ahantu yarari baharagira intama. Muri za Turukiya, ahantu amatorero ariya yose mubona afite igishushanyo shushanya mu buryo bw'umwuka ku itorero, ahantu yarari baharagira intama yarasenyutse, ngo abe wamenya ngo abantu bigeze kuharamiriza. Kubera iki? Abantu bavanye Imana mu mitima barayijugunya. Ntabwo Imana inezezwa n'imitako cyane. Ibi ndi gukora ni imitako, uku kuvuga, kukubwiriza, rara amajoro ni imitako impuza na serivisi zo guhabwa umugisha n'Imana. Uyu murimo mwajemo ni imitako, ariko icyo Imana ikeneye kuri Jean Paul nuko ibituye muri ngewe. Kandi haleluya, Imana ifite gahunda yo kugendera muri twebwe, igakorera muri twebwe, ikavugira muri twebwe, igakomeza kutubera Imana, natwe tukayibera ubwoko bwera. Imana ihabwa icyubahiro. Ngiye kubakopeza, ngiye kubakurira inzira ku murimo. Undebe hano mwese, umuntu wese n'uwari usinzire mubwira ndebe. Ndashaka kubatangariza yuko ibintu byose dukorera Imana, kuririmba, kuramya, kubwiriza, guhanura, amatitire tubona tuyahawe n'idini n'amatorero dusengeramo, evangeliste, bishop, ibyo bintu byose muranyumvise, agaciro sibyo. Agaciro ni igihe Imana ikiri mu mutima wanjye. Iyo tuyimuye, Imana ntibona bishop, ibona uwapfuye. Iyo tuyimuye, Imana ntibona imitako, ibona ibyarangije garanti. Iyo tuyimuye tukayijugunya, Imana ntibona abantu bazimo, ibona abarwayi. Iyo tuyimuye, Imana ntidufata nk'ishyanga ryera, idufata nk'abantu bamaze kurangira. Ariko iyo tugumishijemo Imana, haleluya, Imana inezererwa umurimo twakoze, ikaduha umugisha, ikanatwongera. Ngiye gutanga itangazo pasiteri, nsoza. Undebe hano mbaha itangazo. Ntimubona uyu murimo wose muri gukora? Nimugumana Imana mu mitima, ntabwo izabaho umugisha uyu munsi gusa. Uko ibyibutse, uko itembereye, uri wawe mu rugo wicaye, mushumba yicaye ari kunywa ka cyayi, izajya ivuga iti hari umunsi yatangaga amatangazo. Ivuga ati ariko ubu ngubu ari hera, kuko Imana izahari ihita imusanga mu rugo. Mu isi y'umwuka niko Imana izajya ibigenza. Ivuga iti nibutse uko wankoreye umurimo, ntiwasenze, nta muhanuzi uri wawe, ihita ikongera kandi kandi. Nukuvuga uyu murimo
nuraduhesha umugisha w'uyu munsi, nitugumana n'Imana uzaduhesha umugisha w'ejo, ndetse Imana izakora transfer no ku bana bacu. Ntabwo bizarangirira kuri twebwe, n'abana bacu bazawuryaho, n'abadukomokaho bazawuryaho. Imana izakora transfer y'amasezerano. Reka mvuge ibintu bibiri dusenge. Icya mbere nshaka kubabwira kugira ngo dusenge, nashoje kugira ngo ukora rikomeze ririmo. Ndashaka kubabwira yuko utabura ikintu na kimwe ukora mu kurimbisha urusengero. Bwira mwene so ngo nta kintu wabura ukora. Icya kabiri, ndashaka ko tujya mu mibare, tubikorere Imana kandi tuzirikana ko atari inkene, turebe ukuntu Imana izajya ibibyaza ibindi bintu. Niba mushaka ihame ry'uburyo Imana igiye kubyaza ibyo twakoze ibindi bintu, tubikorere Imana turebe Imana izagenda ibibyaza ibindi bintu. Imana ibampera umugisha, murakoze. Bagira ngo duhamagare mushumba aze tugiye gusenga Imana. Mwanyemere muhaguruka nkasenga isengesho rigufi, nkatamo ijambo mushumba tugasenga. Imana igume mu mitima, niko gaciro ka byose. Mana turagushimiye. Mu bitangaza bikomeye ni ukubona abantu bafashe icyemezo bari kukubakira. Wowe nturi Imana abantu bavuga ngo uzanyagirwa, kuko nturi igiti, nturi ibumba. Nta nubwo tujya kukwanura iyo imvura ikubye. Igitangaza gikomeye ni ukubona CGM ufata icyemezo cyo kukubakira. Bibitse ubutunzi bukomeye, birahambaye, ni ibinyembaraga. Ariko icyo uvuze kirakomeye. Uravuze ngo nibangumana mu mitima, nubwo bakora uyu murimo ukarangira, uko ubyibutse, uko birebye, kuko Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo myiza twakoze n'urukundo twerekanye uko dukunze izina ryayo, uzajya ubibyaza ibindi bintu tutazi. Ushobora kuzabibyaza uburinzi, ushobora kuzabibyaza kurinda abana, ushobora kuzabibyaza kubaho ubwenge, ushobora kuzabibyaza imbaraga ziturinda, ushobora kuzabibyaza gutanga akazi, ushobora kuzabibyaza kuturinda indwara, ushobora kuzabibyaza kubana natwe ku maseta, ushobora kuzabibyaza kuturindira mu muhanda. Iri teraniro rihe guhishurirwa, rihe guhishurirwa, abantu bave mu bitekerezo byo munsi y'ubutayu bwa Sahara, ahubwo dukora uyu murimo nk'abikorera kandi Imana ituye mu buzima bwacu. Nasengera umuntu wese wazanye umutima mwana wamaze gusohoka mu buzima bwe, ngo Imana imugenderere, Umwuka Wera akora umurimo muri we, kandi ntacike intege, ntananirwe, ahubwo yongera agaruke kuko agaciro nuko utura mu buzima bwacu. Tugukomeye amashyi tugushimira mu izina rya Yesu, amen. Hallelujah. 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 Turabana wawe Mwami Imana, turina masomu cyanya cyawe, turaba agaciro gakomeye, agaciro twahawe n'amaraso ya Yesu. Turabana bawe Mwami Imana, turina masomu cyanya cyawe, turaba agaciro gakomeye, agaciro twawe n'amaraso ya Yesu. Shima, shima Yesu watunze, shima Yesu, shima Yesu watunze.
imigisha yo muri Kristo Yesu kubw'ubuntu twarayihawe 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 Yesu watuzera imana twebweho ntidufite gusubira inyuma ahubwo turakomeje twebweho ntidufite gusubira inyuma ahubwo turakomeje twebweho ntidufite gusubira ahubwo turakomeje ntidufite gusubira inyuma ahubwo turakomeje shimwa Yesu Yesu watuzera imana tuzigumira muri wowe tuzibera mu nzu yawe iteka tuzigumira muri wowe
nageze ku musozi ahirengeye cyane ndahagarara niyumvira nibaza ku mirimo umwami wanjye ankorera aho kuyirimbira nageze ku misozi ahirengeye cyane ndahagarara niyumvira nibaza ku mirimo umwami wanjye ankorera aho kuyirimbira Imana ivuze ngo bahubaho kandi icyo ushatse kuzaba n'ukuri nicyo uzaba imvugo y'Imana niyo nabonye mu ngiro Imana ivuze ngo bahubaho kandi icyo ushatse kuzaba n'ukuri nicyo uzaba imvugo y'Imana niyo nabonye mu ngiro none ntabwo nziganyira haleluya none ntabwo nziganyira ntabwo nziheba ni munsi y'igicucu cy'Imana isumba byose negamye mu gituza cy'ishobora byose n'amahoro ndatunganiwe ndi neza ndatuje ubwo umwami Yesu ankunda ntacyo nyibaye dusubiremo none ntabwo nziganyira none ntabwo nziganyira ntabwo nziheba ndi munsi y'igicucu cy'Imana isumba byose negamye mu gituza cy'ishobora byose n'amahoro ndatunganiwe ndi neza ndatuje ubwo umwami Yesu ankunda ntacyo nyibaye dorahari kurira kwararira umuntu ariko mu gitondo impundu zikavuga mureke tubibe turira tuzasarura twishimye kuko imvugo y'Imana niyo ngiro dorahari kurira kwararira umuntu ariko mu gitondo impundu zikavuga mureke tubibe turira tuzasarura twishimye kuko imvugo y'Imana niyo ngiro mureke tubibe turira tuzasarura twishimye imvugo y'Imana niyo ngiro mureke tubibe turira ariko nyuma tuzasarura twishimye imvugo y'Imana niyo ngiro mureke tubibe turira tuzasarura twishimye haleluya imvugo y'Imana niyo ngiro mureke twubake inyubako mureke tubibe turira tuzasarura twishimye imvugo y'Imana niyo ngiro mureke tubibe turira tuzasarura twishimye imvugo y'Imana niyo ngiro mureke tubibe turira tuzasarura twishimye haleluya imvugo y'Imana niyo ngiro imvugo y'Imana niyo ngiro Imana irasezeranye igasohoza imvugo y'Imana niyo ngiro imvugo y'Imana niyo ngiro imvugo y'Imana niyo ngiro imvugo y'Imana imvugo y'Imana niyo ngiro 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 haleluya amen uri intwari wa Mana we Haleluya. tugiye kuririmba indirimbo ihwanye n'umuco wacu wa Kinyarwanda uremerewe kubyina uremerewe gutega amaboko umwami Imana rwose tuve mu nzu y'Imana twamubyiniye
uko Imana yumva indimi zose n'amahanga yose yahimbaza Uwiteka abayumva. Haleluya. Abakibanzi twagiye ndi bivuga ngo mureke tuvuge Imana. Uri intwari, uri intwari, uri intwari, uri intwari. Yego yego, uri intwari wa Mana.